Bamurya urwara imbere yabo bose, bamurya urwara. Asa ufite ikibazo? Ikihe kibazo? Nkoze iki? Nkoze iki? 할머니가 잘 모르셔서 그러시는데요. 예, 밖에 내돌리면 큰일 나요. Uyu mukobwa rwose ni ikibazo, nyuguku. Buze. Iyo umushyize mu bantu ukamurekura, uyu mari amurya urwara. Wintuka, winsebye. Ababyeyi barumirwa. Bano bagira urukundo rumeze bose ni abasazi. Hasi ntabwo mubona ko nyogokuru na papa wanyu bari kubareba baryana inzara? Ni couple barakundana gusa, umusore ntabwo yamwemera ko babana. Amwemereye ngo babane, umuzimu wahita umwica. 만두도 좀 드셔보세요. Ah, nyogokuru, komeza urye, komeza urye. Gafite keya, ni agasazi. 아, 제가 할머니 거는 특별히 버섯 야채 만두로 준비. Nkimara kumva ko utarya inyama, naguteguriye ibihumyo n'imboga. Nyirakuru ararya. 하고 맛있다. Sha wa mwana we, urateka. 어머님, 아버님도 드셔보세요. Mama na papa, namwe nimugerageze. Agakobwa gakomeje kwizirika ku muhungu ngo bashakane. Ni kazi ko impamvu umuhungu adashaka ko bashakana ari uko bashakanye umuzimu urinda umuryango wabo wahita ukica. Tugaruke kuri Riromi. 쉽지 않은 얼굴이네. Ndabizi ntabwo wishimiye kumbona, sibyo? 한가하게 수다나 떨러 온 건 아닌 것 같고. Nawe ndabizi ntiwaje no kwangiza igihe cyawe ngo tuganire. Ari icyakuzanye ni igiki, Riromi? 파혼 말이야. Ah, ibijyanye na kuriya gutandukana kwanyu. 어떻게 할 거니? Uraza kubikoraho iki? 왜? 내가 파혼당하면 그 자리 네가 차지할 거야. Urakeka nimara kuva hano uriya mugabo uzamwigarurira? 그럴 일은 없을 거야. Ibyo ntabwo byashoboka. Bapfa umugabo bose. 왜 결혼 선물을 줬는지 간주 오빠는 Ati Kang Ju yamaze kumenya impamvu naguye ya mpano y'ubukwe. 오빠가 파혼하려는 이유도 그 때문이고. Ati kandi iyo mpamvu nayo yatumye Kang Ju ubukwe bwawe nawe abuhagarika. Kang Ju yabimenye. Ntabwo ubizi se? 뭐야? 오빠가 너한테는 Urashaka kumbwira ko Kang Ju nta kintu yakubwiye? Uyu arabizi ko aramutse ashakanye na Kang Ju ariwe mugore wa mbere, umuzimu wahita umwica. Sasa azi ko uyu nguyu atabizi. Rirumi nayo niyo mpamvu agira ngo amushete abe ari upfa, maze aze ari umugore wa kabiri. Umugore wa mbere aba ari igitambo. 무슨 얘기? Ba Mustafa, abanyamakuru babihwihwisa, abanyamazimwe. 루머라면 Uravuga iki ngo ibyo bihuha? 대로 오빠네 집안 장사 Ntabwo uzi ko umugore wa mbere ushyingiranywe n'imfura y'uriya muryango aba ari igitambo ku muzimu ushinzwe kurinda uriya muryango? Uyu yarabyumva, yarabyumvisha. Arazi ko mama impamvu yohereza uriya mukobwa Nadia ari ukugira nyine ashyireho mushiki we wari uzamurongora babane. Kumbi yarabyumvisha ko impamvu bashata Nadia 넌 어떻게 ari ukugira ngo umuzimu ubizi. Karabizi neza. 안 되는 걸 강주 오빠가 믿는다는 게 Ese urashaka kuvuga ko ikidasobanutse ari uko na Choi Kang Ju ibyo bihuha byizera? Choi Kang Ju yivuganiye n'uwo muzimu none. 맞아. Ye, uravuga ukuri. 이경이 네가 잘못될까 봐. Impamvu Choi Kang Ju ari guhagarika ubukwe ni uko afite ubwoba bw'uko hari icyakubaho, uriya muzimu wahita ukwica mushakanye. 오빠가 진짜로 널 좋아해서 Kandi impamvu ahagarika ubukwe ni uko agufitiye ibyiyumviro, mbega aragukunda cyane, ntabwo ashaka ko mushakana ngo umuzimu mwice. 그게 궁금해. Ubu mfite amatsiko y'icyo uri gutekereza. Sinzi n'icyo uri buze gukora. Ni Karirumi. Umusore yarabyumvishe, amenye ko impamvu nyina uyu kureba umusaza warabyumvishe, kandi we na mama we bari barabimuhishe, birirwaga bohereza na Durimu ngo agende kumwe na akundane n'uriya musore Choi Kang Ju, kugira ngo nibamara gushakana umuzimu muhitane umwice, maze uriya mukobwa aze kuza nyuma. 강주는 따로 가야 되니까 넌 내 차 내줄 테니. Ah, Choi Kang Ju araza kugenda atandukanye namwe, araza modoka yanjye. 홍 기사님이 안 보이네요. Ase Mr Hong ari hehe? 홍 기사. Yavuye ku kazi. Sasa Mr Hong bavuga ni wa mushoferi papa Choi Kang Ju yahaye amafaranga akamubwira ati vana ugende. Papa Choi Kang Ju kandi nanone yahoze ari umushoferi w'uyu nyirakuru wa Choi Kang Ju. 인사드려야 되겠네요. Ah, ubwo nanjye ndaza gushaka ukuntu namusezera. 마지막 인사는 드려야죠. Ati yasaga nk'umuvandimwe, yasaga nk'umwe mu muryango wacu, yadukoreye igihe kinini. 섭섭지 않게 해줬으니까 넌 네 할 일이나 해. Ah, ntuhangayikishwe nahe nawe, namuhaye agahimbazamusyi gahagije, agende. 그래. Yamuhaye merekeza. Muzehe arabyumva, arabihorera. Muzehe niwe wahaye uriya mugabo Hongo amafaranga, aramubwira ati genda. 어머, Hongo yari umushoferi w'uyu 조심히 들어가세요. nyirakuru wa Choi Kang Ju. Bacaho. 할머니, 저 또 놀러 올게요. 그래. 수고 많아. Nyubako, nzagaruka ngusure. Yego rwose, nta kibazo. 할머니 그래서 좋았어요. Aha wakoze, kandi uyu munsi byari ibyishimo gusa. Sora arababara. 빨리 들어가세요. 저희 가볼게요. Ah, nyubako, nta kibazo, musubire mu nzu natwe dutahe. Ibi birabaye, caho. Fata imodoka yabo. Aba nabo bacaho, nyirakuru asigara hano. Uyu niwe ubyara mama wa Choi Kang Ju. Kecuru asigaye hano, bari kumaza uwahoze ari umushoferi we, uwahoze ari umushoferi we imyaka 30 yise. 아직도 못 찾았나? Ati Maso na n'ubu ntabwo muramubona. Umukecuru yaje kuri telefone. 찾는 대로 연락. Nimumubona mumpamagare, nimumubona mumpamagare. Umukecuru ari gukora iperereza amenye. 갈 때는 언제고 쥐새끼처럼 어디에 숨은 거야? Ati wa mugingo, uratinyuka ukantera ubwoba nka buriya? Turacyafite inzira ndende bawukubona. Bano bavuyeyo hari imodoka, ni Choi Kang Ju n'akari agakobwa kanadurimu baje hano. Sora aparika mu nzira, bari mu nzira bataparika hano, vamo n'umujinya. Kano gakobwa bakomeje kumwizirikaho ngo bashakane, kandi w'impamvu adashaka kugashaka ni ukukarinda. Sohoka mu modoka, mu muhanda hagati, sohoka. Kavamo nadurimo. 착각하지 마. Kinga ntuba umuswa. 어떻게 해볼 생각 전혀 없으니까. Nta gahunda n'imwe mfite yo kugira icyo dukorana. 는 할머니 앞이라서 그냥 조용히 넘어간 거야. Impamvu uyu munsi nitonze ni uko nyogokuru yarahari. 그래도 Ntacyo wakora cyatuma mpindura ibitekerezo byanjye ngo bashakane. Mbega n'ikiri kumubwira, ndabizi. 뭘 알아? Uzi iki se ahubwo? 강주 씨가 왜 Nzi 이러는지 impamvu uri kwitwara gutya, narayimenye. 안다고요. Impamvu narayimenye. 강주 씨가 생각하는 그런 Kandi ibitekerezo byose ntabwo bizigera biba. 일어나지 않을 거예요. Ntugire ikibazo, ntabwo bizaba. 나 잘못되지 않아. Wigira ubwoba rega, nta kizambaho. 예. Rekeraho. 강주 씨, Kangju. 종각 귀신으로 늙어 죽는 한이 있어도 Niyo napfa nyiri ingaragu, 그대로 결혼 안 해. ntabwo nzigera nshyingiranwa nawe. 두 쪽이 나도 너하고는 안 한다. Naho isi yatandukanamo kabiri, ntabwo nzigera nshyingiranwa nawe. 다른 이유라면 몰라도 나도 절대로 물러나지 않을 Ati iyo iza kuba ari indi mpamvu nari kureka kukwizirikaho, ariko kuva ari biri uri gutinya ngo umuzimu uzanyica, genda komeza nkwizirikeho ukora icyo ushaka, ariko ntabwo nzigera nshyingiranwa nawe. Uno mukobwa ari kubyita igihuha na papa akabyita igihuha. Gusa uyu musore impamvu yanze gushyingiranwa n'uyu mukobwa, we ubwe yivuganiye n'uriya muzimu. Umuzimu aramubwira atumva uriya mukobwa mugishyingiranwa nzahita muhitana direct. Katururi uyarane kureba impeta, wibuka akunda kanadurimu, ndamuha impeta tu yiyu mushiki wavayo. 최강주 말이야. Byerekeranye na Choi Kang Jo, yabyumvishe kare bari kuganira. 아까 루미가 한 얘기. Wumvishe ibyo rero Rumi yambwiye kare, sibyo? Kumbuye ibitekerezo biri kuri kureba impeta arayihisha. 나 좀 나갔다 올게. Ah, ndaza kugaruka, ndaza kugaruka. 오빠, Yiyu nifitiye gahunda yo kujya guporopoza, anempoza uriya mukobwa. Se afite ikihe kibazo? Biramucanga, amubonanye impeta menye ntegura kurushinga. Tugaruke kuri muzehe. Muzehe umugore yakunze ni umwe, uriya babana barinze basazanya ntago amukunda. 30년 Iyi myaka 30 y'isi yatangiye kwibuka ibyo wa mushoferi yamubwiye, imyaka 30 y'isi. 전께서 신혼 Ubwo wari ugiye kujya muri honeymoon yawe 그 cyangwa se wayigiyemo, 제가 natwaye madamu Seo 여사님을 muzana kuri ka kazu wari warayemo cyangwa se wari uri guturamo kamwe, yari ari kumwe n'umugore we. Arambwira ngo nimumusige wenyine ngo akanya gato. 비켜다 Aramutwaye, ubwo ni mu muhande nyirakuru wa Choi Kang Ju. 차를 Ati naraje mparika imodoka hafi 부근에 ya ya nzu wari utuyemo, ya cabin, twa tuzu tuba turi mu mashyamba. Ndamusiga wenyine, ari we ndamusiga wenyine akanya gato. 또 Maze umwanya nari kumva avuga atahamagara, 다시 그 자리로 nafashe imodoka nsubira kumureba none namusize. 가다가 차에 치여 Gusa mu kugera nasanze hari umugore wari uryamye hasi asa nkaho yagonzwe n'imodoka. Wibuke uno musaza wari yizera ko umugore yishwe n'impanuka, gusa twe turabizi yishwe n'umuzimu. 겁에 질려 Ati madamu Sewe yaramuhagaze hejuru 계셨고요. ari kumureba, ariko asa nk'ufite ubwoba. Ibi ni ibyabaye imyaka 30 y'isi. Ese warabyiboneye n'amaso yawe? 직접 Ntago nabonye imodoka imugonga, ntago nabyiboneye n'amaso yanjye imodoka imugonga, gusa wabonaga nyine bisa nkaho bigaragara icyo yabaye cyangwa se icyahabaye. 알 수 있었습니다. Muzehe. 저는 나중에야 Nyuma yo kubona ibyo ntago nzi icyakurikiyeho. Muzehe ni amakuru wa mushoferi yamuhaye. 여자분이 회장님하고 결혼 Gusa uwo mugore wasaga nk'uwagonzwe n'imodoka byasaga nk'aho ari wa mugore mwari mwashyingiranywe yari we. Muzehe dore amarira. Muzehe bakomeje kumbwira ko umugore yishwe n'impanuka y'imodoka, gusa twe dutangira filime mwarabonye umugore yishwe n'umuzimu urinda uno muryango. Zari kubyumva, ahora yibuka umugore wa mbere. Iyo yashyizemo akarimbo gateye agahinda, umugore wa kabiri araza akabyumva, ntabwo yakwinjira. Muzehe ntabwo yigeze akunda n'umugore wa kabiri, ni ugupfa kubana gusa. 저 음악 소리만 들리면 어머님 그 누구도 Ati iyo papa yacuranze izo ndirimbo, ntabwo ujya utuma hari umuntu n'umwe umwegera. Arabwira nyina, mwana arabizi. 제가 혼자 계시고 싶어 하시. Kubera yuko ariko kanya papa waba yifuza kuba ari wenyine. 늘 혼자셨잖아요. Ati ariko mama, nawe wahoze uri wenyine, nawe wahoze uri wenyine. Na nyina asa nk'uba mwirunga, umugabo ntamukunda. 이경이하고는 얘기 잘했니? Ese yikiye ngo mwigeze muvugana? 이경이 너무 힘들게 하지 마라. Nizere ko utamutesheje umutwe ngo umugore. 제가 Mama, 아버지 어머니처럼 되길 바라세요? uragira ngo nanjye nzamere nkawe na papa, mbane n'umuntu nakunda nk'uko papa natagukunda? 저 가두려고 하지 마세요. Mama, ntugerageze kuzamfungirana mu isi mwiremeye we na papa. 않을 거예요. Icyo mushaka ntabwo muzakigeraho. Arabwira nyina, icyo ushaka ntabwo uzakigeraho, ntabwo nzigera nshyingiranwa n'umukobwa nkunda kugira ngo apfe, nurangiza wowe unshyingire umukobwa nakunda. Ibyo nibyo bashatse kumubwira. Tuve hariya tugaruke hano mu ibati hakuno. Hano hari uhari ni mu kabati, yaje hano abona karuvati, itayi. 여자 생겼어? 이 넥타이 Yibuka abaza musaza we ati se ino karuvati wambaye, 선물해준 ninde waguhaye ino karuvati wambaye? 누구한테 받은 건데? Ese yabituruka kuri wa muntu ukunda? 나중에. Amva nzakubwira nyuma. Yabonye ino karuvati. 여기서 뭐 하는 거니? Urakora iki hano? Mama yaraje. 엄마, Mama, 이거 누가 준 건지 알아? ese umuntu wahaye karuvati uno musaza wanjye uramuzi? Iyo karuvati yahawe na Nadurimu. 이현이 생일 선물로 준 거잖아. Iyi ni impano Nadurimu yahaye 두림이가? yahaye Yiyuni ku isabukuru ye. Nadurimu yahise amenye ko Nadurimu ari gukundana nandi na musaza we Yiyuni. Tubera tugaruke hano, nakubwiye ibintu bigiye kujya byarushaho kuba ubuki binasobanuka, nako ubuki burarurana nimbabeshye. 오빠 언제 왔어요? Hasi wageze hano ryari? Kumbu yatashye mu nzu ya Jijo asanga yamutegereje. 준준. Ese kuri hanze mu mbeho, Jijo nawe ari? Ese uyu munsi wahuye na Choi Kang Jo? 네. 최강주 외할머니 Yego, twahuye, nyirakuru yari yaje avuye mu mahanga. 댁에 갔다가 Nanjye nagiye gusuhuza nyirakuru. Birabyumva, ntabwo aba yifuza ko abari kumwe. Umva, ndagira ngo uhagarike kubonana nawe iki. 최강주 옆에 있는 널 Birambabaza cyane, biranangora iyo nkubonanye na Choi Kang Ju, biramubabaza. 오빠, 그게 무슨 Yiyuntu, urashaka kuvuga iki? 걸 대신하는 거 진작에 그만두게 하고 Nahoraga nifuza kuba naguhagarika kuba wakongera gukina mu mwanya wa Yikiyungu, 싶은데 이제 더 gusa none nkabura uburyo mbikubwira. Gusa sinifuza kongera kubibona wigira uwo utari we, wigira Yukiyungu, ukajya kubonana n'undi mugabo wigize fiancé we. Nawe kubona umukobwa ukunda agenda yigize fiancé w'undi muntu byaba ari ikibazo. Arahaguruka, abimaranye iminsi, nturare utabivuze. Uyu munsi yafashe icyemezo. Fata intoki. Iyo yunakunda uno mukobwa. 처음엔 연민이라고 생각했어. Ati mbere nakekaga ko wenda ari impuhwe ngufitiye n'imbabazi, 이경이와 너무 다른 네 손이. Kuko intoki zawe numvaga zitandukanye n'iza Kiyungu wa nyawe. 근데 Kiyungu ni mushiki we. 언제부턴가 Ati ariko ingingo nshaka kukubwira, buri gihe iyo ngufashe ikiganza ubwoba bwanjye bwose burabura. 너와 함께 평생 걸어가고 싶다는 Ati 생각. nakomeje kujya ntekereza ko ngewe ubuzima bwawe usigaranye bwose twabumara n'undi iruhande, mbega tukibanira. Gira gutya fata icyemezo, kuraho impeta arayimuha nta gutinza. Buriya iyo utinze birapfa. Kuraho impeta arayimuha nta gutinza. 받아줄래? Ese ino mpeta wayemera? Mbega ni nko kumuporopoza anamwempoza, wabyemera? Kumba uno mukobwa wibuke yikundira Choi Kang Jo. Ndakwiyamye, aramwiyaka. 미안해요 오빠. Umbabarire Yiyuni, umbabarire, iyo ni indobo, umbabarire, iyi mpeta ntago nayemera. 때문이야? Ese impamvu unteye indobo ni ukubera Choi Kang Ju? Niwe kumbwira ati Choi Kang Ju niwe ukunda? 왜 하필 알아요, 나도. Ati ndabizi, ndabizi. 짝퉁 주제. Ati nanjye koko nagiye ngiye gusimbura, ndabizi koko ntibyashobokaga cyangwa se ntibishoboka. 시작한 일이지만 Ati natangiye kino kiraka mwampaye ari amafaranga nshaka, 또 모르겠어요. ariko ubu ngubu ibyiyumviro mfite nanjye ubwanjye birancanga. 이런 마음으로는 오빠가 내민 손 잡을 수 Rero muri kano kanya ikiganza cyawe sinacyemera. Mbega umukobwa yatangiye ajya kwiyitira Yikiyungu, bisa nkaho akeneye amafaranga yari ari gukorera, ariko mu kugeraho byaje kurangira yakunze uriya musore Choi Kang Ju. Ubu ntabwo bikiri iby'amafaranga, akunda Choi Kang Ju. Katurore. Akunda Choi Kang Ju. Yamuteye indobo yeruye, indobo iraryana shaho. Uwo mumaze gutera indobo yaje hano, baramukatiye. Mushiki wavayo. 오빠 나랑 얘기 좀 Ndashaka tuganire. Wabwira yaba 하던데 이 넥타이 Mama yambwiye ngo Durimu na Durimu niwe wagwaye no karuvati. 오빠가 좋아하는 Ese na Durimu niwe mukobwa wavuze ukunda? 어떻게 그런 애를 Ni gute wakunda agakobwa nka kariya we ukavuga nawe mwaka karuvati? 오빠 지금 두림이 만나고 오는 거 맞지? Wari wagiye guhurana na Durimu, sibyo? 아까 그 반지 Niyo mpamvu wari ufite impeta 주려던 거야. kare ubwo twahuraga, wari ugiye kuyishyira na Durimu. 진짜 프로포즈라도 하... Ubwo wanamuporopoje, wamusabye ko mubana. 대체 어쩌려고 그래? Uratekereza ibiki, mushiki we? 그만해. Rekeraho. 안 그래도 보기 좋. N'ubundi yanyanze, yanteye indobo, namuporopoje aranya, yaguteye indobo musaza wa wakatiwe. 두림이가 거절한 이유가 Nonese impamvu Durimu yaguteye indobo, yanze ko mubana, wumve? 최강주 Ese buriya ntibyaba ari ukubera Choi Kang Ju? Arabimenya ko na Durimu ashobora kuba akunda Choi Kang Ju, akaba ariyo mpamvu yanze musaza we. Mama dore ngo amakuru aramugeraho. Mbega ibintu ngo bigiye kujya byaryoha! Mama amakuru yaramushimishije. 을 이용하면 Noneho tugiye gukoresha amarangamutima ya Nadurimu kuva twamenye ko akunda Choi Kang Ju. 스스로 선택하게 만들 Ubu noneho niwe ugiye kujya yifatira imyanzuro tutiriwe tunamuhatiriza. Mbega bajyaga basa nk'abamuhatiriza, bamubwira ati: "Genda ujye kwikundisha kuri Choi Kang Ju, urebe ko yakwemera ko mubana." Ati: "Ubu ngubu ntabwo dusongera kumuhatiriza, kuva nawe akunda Choi Kang Ju, ubwo azajya abyikorera tutabimusabye." 두림이 마음을 이용한 Mbe Nadurimu nawe iyo aryamye ntagasinzira, abatekereza umusore. Umusore yamusize ku nzira, yamubwiye ati: "Ndakwanze." Gusa arabizi ntabwo ari uko umusore amwanga, arabizi impamvu umusore yamwanze ni uko afite ubwoba ko bashakanye umuzimu wamwica urinda umuryango wabo. Birahera he? Umusore nawe ahari ntakiryama, akunda umukobwa, akaza hamwe bashyinguye ya pusi. Umusore ntakiryama. 결혼이요? Uravuga iki ngo guhagarika ubukwe? 네가 들은 그대로야. Ibyo mvuze ni ibyo wumvishe. 갑자기 왜? Sasa hano bamenye ko mukunda. 하려면 진짜 이유가 뭔지 알아. Impamvu ya nyayo Kang Ju yahagaritse ubukwe urayizi, baje kubwira Nadurimu. 그 집안 Madamu Chong. 내력 때문이란다. Ni ukubera yuko hari umuvumo wiruka ku muryango wabo, niyo mpamvu ashaka guhagarika ubukwe. Ariyo ndamenya utabizi. 사람들이 다 지어낸 얘기래요. Ariko njyewe bambwiye ko ari inkuru abantu bahimbye, ngo ari igihuha, ngo biriya bintu ntabwo ari ukuri. 너도 알고 있었니? Ni ukuba wari ubizi? 네. Yego, nari mbizi. Umugore avayo. 아니 근데 왜 얘기를 안 하면 Nimba wari ubizi, kuki utari warabimbwiye? 최강주 아버님께서 Papa Choi Kang Ju yarabimbwiye, ariko ambwira kutagira undi muntu mbibwira. 그리고 그거 말도 안 되는 Kandi n'ubundi rega ntabwo bisobanutse. 얘기를 누가 믿겠어? Niki cyatuma wizera inkuru nka ziriya z'ibihuha ngo umuryango ugira umuzimu? Ntibibaho, biriya ni ikinyoma. Uyu mukobwa nta makuru afite, ari gukina n'uruza rwitikiza ibanga, umuzimu ntawubaho. 약혼하게 Gusa twe turabizi, umuzimu urahari. 집안하고 혼담이 오간 모양이더라. 근데 Ati: "Maze iminsi ndeba inkuru z'ahandi." Ati: "Umuryango w'umugore ntabwo ujya uhagarika ubukwe." 귀하게 키운 딸 자식 Ati: "Kubera yuko umuryango w'umukobwa Kimeze. uba udashaka gufata ibyo byose ngo wishyire mu byago uhagarike ubukwe." 모르고 Ati: "Ariko natwe turasanga bari mu ijimo nimba twahagarika ubukwe." 로 결혼을 깬다는 건 암튼 우리 이경이 그런 집안에 시집 보내 Ati: "Ubu ngubu ntabwo natuma Yikiyungu ashyingirwa muri uriya muryango." 그러니까 너도 다 그만둬. Nawe rero bino bintu ushatse wabivamo, ukareka kwikurura kuri Choi Kang Ju ukamureka. Uno mugore ari kubivuga kugira ngo amwereke ko atamwitayeho. Uno mukobwa kuko arabizi ko akunda Choi Kang Ju, ubwo azabyijyanamo n'amaraso yabanze ya kane. Noneho bigaragare ko atari kumushuka amujyanayo, kuko yamenye ko kano gakobwa ka Nadurimu gakunda Choi Kang Ju. 이러고 애쓸 필요 없어. Rekera aho ngaho gukora. Eh? Kutansubiza. 네, Sawa. 알겠습니다. Ndabyumva. Nadurimu iramubaza: "Wibuka tukunda Choi Kang Ju?" Kang Ju Yiyu gusohoka. 만났어? Ah, waruje guhura na mama? Yego, yaraye amuteye indobo. 얘기 들었지? None se wamaze kubyumva, amakuru yakugezeho? 오빠도 그 얘기 믿어. Ese nawe biriya bintu koko urabyizera? Oya, ntago mbyizera. 근데 왜 안 말려요? None kuki mama wawe rero utamubuza? 아니에요? Genda mama umuhagarike, umubuze. Mbega aramubwira ati: "Buza mama wawe areke kumbuza guhura na Choi Kang Ju." 말렸을까? None uratekereza ni iyihe mpamvu iri gutuma ntabuza mama wanjye? 가. Ati ahubwo urabeho. Uyu nawe ntabwo yishimiye ko umukobwa yongera akajya guhura na Choi Kang Ju kandi nawe amukunda, ntibibaho. Gusa umukobwa yikundira Choi Kang Ju. Yagiye ari ikiraka yiyoberanije ngo yikundishe kuri Choi Kang Ju, ariko ukinisha kurya ugahaga. Yagezeyo ari imikino, none yaramukunze. Natururi ahubwo arakomeza. Uyu hano bamuteye indobo. 강주 옆에 있는 걸 보고 싶지 않아서. Ati impamvu ntabwira mama ngo areke gukubuza guhura na Choi Kang Ju ni uko nanjye nifuza kongera kubona na Choi Kang Ju. 부인 만나러 가기 전에 Nje hano kubera ko hari icyo 게 있어서 왔어. kugira ngo nemeze mbere yuko mbonana mama wawe. 우리 이경이하고 파혼하려는 Ndagira ngo umbwire impamvu ushaka gutandukana na Yikiyungu yaje kureba uyu, 해줘. kandi umbwize ukuri. 우리 이경이를 생각해서라도. Nimba hari ikibazo Yikiyungu afite. 이미 다 알고 오신 것 같은데. Ndakeka n'ubundi byose urabizi, uzi buri kimwe. 최 대표한테 직접 듣고 싶어서. Nshobora kuba mbizi, ariko ndagira ngo mbyumve wowe ubyivugira. 하고 계신 그 이유가 Impamvu ndi guhagarika ubukwe ni nayo mpamvu wowe uri gutekereza. Impamvu nabikoze niyo uri gutekereza, iyo uzi nyine, iyo ukeka, niyo mpamvu yatumye mbikora. Arabizi ko byamaze kujya ku karubanda. 사실대로 말해줘서 고마워. Urakoze kumbwije ukuri. 우리 인연은 여기까지인가 보네. Ndakeka n'ubundi ni hano kure twagomba kugarukira. 있어. Ariko hari icyo nshaka gusaba, hari favor nshaka kwaka ya nyuma. 우리 이경이를 위한다면 Ati nimba wita kuri Yikiyungu utitaye ku byo yavuga byose, 만나지 말아줘. ndagira ngo utazongera guhura na Yikiyungu. Ubwo ni umukobwa wavuga, yavuga umukobwa we, mwe mwumve nde Nadurimu, kuko izina Nadurimu n'ubu riracyari ubwiru, nitwe turizi gusa. Uyu azi Yikiyungu. 깨지면 사부인한테 득될 게 없을 텐데요. Nta nyungu ufite mu kubahagarika buno bukwe. 아무리 사정이 절박하다고 해도 Nirengagije uburyo natayemo umutwe. 팔아서 시집 보내는 부모가 세상에 어디 있겠어. Ati ababyeyi bagomba guhagarika ubukwe wenda kugira ngo barengere ubuzima bw'abana babo. 건가요? 다른 이유도 아니고 이 말도 안 되는 Nawe ni ukuvuga impamvu ushaka guhagarika ubukwe ni ukubera kiriya gihe gikomejwe kuvugwa. 되는지는 사부인 쪽. Ibyo ndi kukubwira byaba bisobanutse cyangwa bidasobanutse. 이 자리에서 분명히 말씀드리지만 Reka mbikubwire none mbigusobanurire. 아니 Ubukwe twebwe ntabwo dushaka ko bukomeza ngo bube, turabuhagaritse. 도 같은 생각인가요? Ese na Yikiyungu niko bishaka? 강주 외할머니 댁에 제발로 자전거만 봐도 Nkurikije uburyo Yikiyungu yaje kwa nyirakuru wa Choi Kang Ju, ndabona we adashaka ko ubukwe buhagarara. 우리 이경이 마음이야. 돌리면 그만입니다. Na Yikiyungu ndaza kubimwumvisha ubukwe abuhagarike. 말씀드리지만 Kanongere nkubwire, 제 눈에 흙이 들어가도 이 결혼 절대로 안 됩니다. ubu bukwe ntabwo buzigera buba. 사부인 뜻대로 될지 모르겠네. Sinkeka ko ibintu bizagenda nk'uko ubishaka. Uyu mukecuru arifuza ko Yukiyungu aba igitambo akicwa n'uriya muzimu kugira ashyingire umuhungu we Rirumi. 감히 누구 마음대로 혼사를 깨. Yenga arakeka yahagarika ubukwe. Yukiyungu Choi Kang Ju iyo byamucanze arahaza, araza. 우리 이경이를 위한다면 이경이가 뭐라고 하든 Nimba ukunda Yukiyungu, Tashi. ibyo avuga byose ntuzabyiteho, ndagira ngo mutazongera kubonana. 가지고 있어. Akibuka umuzimu umubwira ati situation yose niwe ufite urufunguzo rwayo, 선택을 umwanzuro 하느냐에 uzafata 따라 도 달라지겠지. n'ibisubizo bizahinduka bitewe n'umwanzuro uzafata. Yanze no kwinjira hamwe umuzimu uba. 다 잊고 할머니 모시고 올라와서 Ibintu byose bishyire ku ruhande, wimukire muri Seoul na nyogokuru wawe. Akibuka amagambo bamubwiye bajya kumuha resitora: zana nyogokuru wawe mwibere muri Seoul, resitora twayiguhaye. 이제 와? Wa musinzi avayo ka Jini Jo, principe yabo ni imwe. 됐어? Interview yagenze ite? Yaragiye muri interview y'akazi. 안 돼. Banyimye akazi nyine kubera icyongereza cyanjye ari gike. 보잡 지방대 2년제 Banyima akazi kubera yuko iwacu tutari abakire. 안 되는 이유가 Mbega hari impamvu nyinshi zatumye banyima akazi. Yaragiye gushaka akazi. 진주야. Jenjo. 나랑 같이 식당 한번 Ariko uratekereza iki waje tugakorera muri resitora? Korera muri ya resitora. 알아서 월급은 많이 못 줘도 Kubera rero ntabwo nzakwishyura menshi, 그리고 장사 잘 되면 월급 ariko ko business izagenda yaguka, tubona abakiriya, nanjye nzajya nguha amafaranga n'uduhimbaza musyi ndushyireho. 주면 힘이 많이 될 거야. Kandi ndakeka byaba ari byiza dukoranye njye nawe. Uyaranga, nta soni. 그치? 안 되겠. Ati sawa, ahari nshobora kuba ndi kugusaba ibirenze ubushobozi bwawe. 그냥 해본 소리야. Gusa numvaga nyine nagusaba. 야근 수당 챙겨준다면 Ah, nimba uzajya unyishyura iminsi y'ibiruhuko n'amakonji, nakwemera tugakorana. Karishima, sawa, ni agasinzi kene data kabisa. 잘 부탁드립니다. Bose ntadurimuwe. 우리 돈 Reka tuba abakire. 많이 벌어서 Reka tuba abakire. 너 프렌치 레스토랑 Wanambwiye ko ushaka kurira muri resitora y'abafaransa, yego. 나 풀코스로 밥 Tuba tujyayo, turya igifu, tugikore, tugure amasakoshi meza, tubone n'abasheri. Kubona abasheri nabyo ni indoto, ni bije. Tubone n'abasheri, ni abasazi, ni abasinzikazi. Ntibyatinze, bahise bafungura resitora. Resitora yafunguye ku mugaragaro, na durimu yafunguye. Kuva mu cyaro ni kavukire we, iyo ageze mu mujyi kavukire w'ibyaro, nubwo bavuga ngo na nk'uko yo mu cyaro itora mu mujyi, buri muntu wavuye mu cyaro shawo aza afite gahunda yo kudasubirayo tu. We yihagarara ku muhanda, abakiriya akabazana ku ngufu. Tuvera tugaruke hano, wa mugabo ukora nk'umupfumu wibuke anavugana na wa muzimu ari hakurino, ari kuzikurayo aho karaga ifiriti, arayikaraga. Ah. Ako kanya hari igipapuro cyaje kimugwaho. 군고구마 컵 Ibijumba, ikawa, dessert ni ubuntu. 공짜 좋네. Ah, iyi resitora nimba dessert ari ubuntu, nkunda ibintu by'ubuntu. Uyu munsi niho ndi burire tu. Resitora abakiriya baragiye barakubita, nta urimo aragenda akabategera ku muhanda akabinjiza ku ngufu. Muzagaruke, muzagaruke, yatangiranye poromosiyo, dessert ni ubuntu. Yiyoni nawe yaraje, mukecuru namaze kuva mu cyaro yaje kubafasha. Ati ndabona bafite abakiriya benshi. Ah. Akazi karasa nk'akari kugenda. 여기 좀 앉아라. Yiyuni yaje. 네네. Gatururi, ibuka iyi resitora ni resitora afunguriwe. 하나 추가요. Ah, umpa akandi gasore kuzuye umuceri. Uyu niwe uri ku buhanga bw'ibyuma. Garuke hakunino arwaje Kim. 대표님, Nyakwacoye. 퇴근 안 하세요? Ese ntabwo uri butahe? Bose sigara ara mu biratekereza, ati burije cyane kuva yakwanga umukobwa, ara mu biratekereza awe itahira igendere, nta kibazo. Musore, ni ikibazo kuba utashaka umukobwa ukunda, kuko uzi ko umushatse iwanyu hari umuzimu ugomba guhita umuhitana. Umugore wa mbere aba ari igitambo cy'uwo muzimu. Ubundi utangira kugira umugore ushatse nk'ubwa kabiri cyangwa ubwa gatatu, uwa mbere waba ari agatambo tu, aba ari agatambo cyangwa agatambye. Uyu munsi twabikoze, bari kunywa monade, urimo yabikoze, resitora bari kunywa umumanuro jipo. Iriya nzoga bayita umumanuro jipo tu, hagati y'imyumvire mibi n'umumanuro jipo, imwe muri izo. Uyu munsi twese twakoze cyane, bari guserebura, bareba ibyo bakoze, batanga ibitambo by'uko bari amahoro. Abasinzi benshi basanga mu kabari bari kunywa, bavuga ati uyu munsi ndi kunywa, ati se uri kunywa habaye iki? Ndi gutamba ibitambo by'uko ndi amahoro. Niyo mpamvu nanjye buriyo ndi gusobanura kenshi usanga nifitiye amazi, iyo atari inyange. 말씀드렸잖아요. Nanga ibitambo by'uko ndi amahoro. 난 걸 드림 씨가 구해줬거든요. Ati nadurimu yaranabaye ubwo nari ngiye kugirira impanuka ku ishansi. 때문이가 네? 내 말은 Ah, mbwira. 드림이한테 Kandi wabona nadurimu mwiyumvamo mukunda. Nyogokurikira ariko kumbe nadurimu yamuteye indobo. 할머니 우리 오랜만에 Nyoko, reka nkongereremo akantu, tunywemo ishoti y'urukundo. 본부장님하고 해. Reka nyina ashaje, ahubwo bikora n'uyu musore. Nyogokuru aba agerageza kuba yafata uno mukobwa we ngo amukundanisha n'uyu musore, icyo atazi umukobwa yaramwanze. 할머니 저하고 하세요 러브샷. 아이고 아이고. Ah, nyogokuru, reka bariwe tubikorana, afate shot y'urukundo kwa kundi munywa mwahuje amaboko. Murabizi ababizi, reka mbikwereke niba mutabizi. Love shot, barabanza barazengurutsa nyogokuru n'umukobwa. 두림아, 이렇게 좋은 날 노래가 빠질 수 없지. Ati dore ntabwo twagenda utaturimbiye, dore uri umusinzi mwene data, kandi wasinze uraririmba. Ah, kuririmba ibyo gusa pu araririmbire, baratangira. 나를 사랑으로 채워. Umusinzi w'i Paris usindiye Serena. 때리가 다 됐나봐요. Aya saa y'inzoga, undi musinzi nawe arahaguruka aramufasha, aya saa y'inzoga. 나는 간다. Ati wasinda rikeri, wasinda suruduwiri, duhurire mu mafuri. Oya, arareba nyuma yo kunywa umumanura jipo disi baje hano. 갈게. Tuze gusubira. 오빠, 이거 사모님 갖다 주세요. Ati tunuze kuduha mama wawe. 음식 좀 쌌어요. Ati mbega ni nko ni agapolizo namutekeye kajyanye no kuba twafunguye resitora yiyo. 고마워요. Koma oyo, ati wakoze, mbega kuma oyo muki. 미안해. Kuma oyo bivuga ngo urakoze cyane. Njye mbigisha indimi, reka nsubize inyuma mu byumve. Rega kuma oyo bivuga ngo urakoze mu Kinyakoreya cyane cyane, mujye mumenya indimi. Kuma oyo utaha ahandi hantu andi mahirwe yanjye. 대박 나세요. 나드림 사장님. Ati kandi mwifurije ibyiza perezida Nadurimu. Sigaye hano munsi twinjije durire bano. 우리가 번 돈. Dore aho twakoreye umunsi, amafaranga ari kwinjira ku munsi wa mbere, ibintu byaciyemo ariko mu minsi mike turi twabaye abakire. 피곤하지 않아? Si yuko ntabwo unaniwe? 할머니, 들어가서 쉬세요. 뒷정리 저희가 할게요. Ati yo kuwegenda ujya uryame uruhuke, ibindi byose turaza kubyitaho. 동동 됐더니 Ah, byo rwose umunsi wose nkora ndumva naniwe cyane rwose. 할머니, 쉬세요. Nyogokuru, ijoro ryiza. 56만 4,800원. 500,000 na waje twafunze. Uyu arisha arisha Kim atamubona, bamuzi nka fiancé wandi, bamuzi nka fiancé wa Choi Kang Ju, bamubonye akora muri resitora cyaba ari ikibazo, arabanza arihisha. 어쩐 일로? 아 진주 씨 카톡에 올라온 거 보고. Ah, nabonye rwose ibipapuro mwagiye mumanika ko wabonye akazi. 감사합니다. Akabwo ni nka WhatsApp Kakao status, yabonye status yashyize kuri Kakao, ni nka WhatsApp nyine avuga ko yabonye akazi. Ndavuga ati reka ngunyureho ngusuhuze. 했어요. Nishimiye kukubona. 어, Ni application ikora cyane muri Korea. Rega sha Korea, ejo bundi nari gusobanura ugira ngo nari ndi. 사장님이세요. 안녕하세요. 안녕하세요. 제가 감기에 걸려서. Ah, ndumva nsa nk'ukonje. 감기. 와주셔서 감사합니다. Arajijisha, ari kwihisha kugira ngo n'umusore atamubona. 일찍 오려고 했는데 저희 회사 대표님이 퇴근을 안 하셔서. 대표님은 잘 지내고 계세요? 말도 마세요. 요즘 제대로 식사도 못 하시고 Ati boss muri iyi minsi ntago arya. 계세요. Ati ndetse umunsi wose awumara yicaye, nta no kuruhuka. 랑 헤어지신 것 같아요. Ati kandi impamvu nkeka ni uko yatandukanye na fiancé we. 될 거라곤 하는데. Ati numvishe ngo uvangaraza no gutanga itangazo ry'uko ubukwe bugiye guhagarara. 말씀 나누세요. Ah, mwe muganira, uyu nguyu arabyumva. 안주거리 좀. Ngiye kuba negura bwa sinagisi bwa sinagisi. Uyu barimo amasambusa, imigati, keke, nibwo bita bwa sinagisi n'amandazi. Namwe muri mu mandazi, muri snacks. Babwita light meal. Soma. Yaje hano kumva ko Choi Kang Ju atakiryama kandi yaramwanze ko bashyingiranwa, ahita abyumva ko Choi Kang Ju ataruka mwanze, aruka ahubwo yizera uyu ngo abyita ibihuha, ngo ni ibihuha by'uko umuzimu uzamwica, ariko si ibihuha koko bashakanye umuzimu wamuhitana. Umuzimu waraje ubyibwira ku Choi Kang Ju. Aha turamutse ushaka inyurura mukobwa, nzaguhitana, nzaguhitana, wazahitana nawe yaje hano. Bwarakeye mu gitondo, ni uko uratekereza kuri chéri we, akabyuka akora cyane, usigaye arwaye n'umutwe, umutwe uri kumurya, arumva atazi, ndumva natazi, kumbe ushaka kumutangamo agatamba arinjira. Muri aho madamu ma. 잘 Majungu. 나. Sha, hano hantu hadekoye neza, haratatse. 할머니는 Wamuhaye resitora? 시장 가셨어요. Nyokuru wariye yagiye guhaha. 장사는 어때? 잘 되니? Bizinesi imeze iragenda neza? Wamuhaye resitora? 덕분에요. Ati byose niwe mbikesha, ndagushimira. 얘기 좀 할까? Ese twaganira? Iri kumuha resitora, baje hano kwicara. Bora ni umugome, arashaka gutanga umwana w'abandi kandi uwo ari we wagapfuye. 이연이 말이다. None si ibyerekeranye na Yiyuni? 이연이가 널 어떻게 생각하는지. Urabizi uburyo akwiyumvamo, sibyo? Urabizi aragukunda. 그래서 말인데. Rero nashaka kubwira Ase- oya, ntugire ikibazo. 사모님이 무슨 말씀하실지 Ibyo ushaka kuvuga namaze kubimenya. 걱정하시는 일 만들지 않겠습니다. Ntugire ikibazo, nta kizaba. Abizi ko Yiyuni yamuteye indobo. 왜 거절했는지 Ndashaka kubaza impamvu Yiyuni umwana wanjye wamwanze ni iyihe, wamuteye indobo? 혹시 Ni ukubera 강주 때문이니? Ese byaba ari ukubera yuko ukunda Kwangju? Kumbe uko nibyo. 이게 맞았구나. Ahari ndakeka mfite ukuri ibyo mvuze. 강주가 우리 집 앞까지 왔다가 그냥 가는 걸 봤어. Nijoro nigeze kubona Kwangju aza akazenguruka mu rugo, akongera akagenda. 만 바라보다가 Akomeza areba hejuru aho urara, arangije acaho. 두 사람 마음이 그 정도로 깊은 줄. Ntago nari nzi ko buryo we na Kwangju mukundana biri sérieux cyane. 사모님, 저는 Madamu ma. 널 탓하려고 온 거 아니야? Oya, ntabwo nshaka wenda kugira ngo ushinje amakosa, wenda ngo wumve ndi kugushinja ibyo utakoze. 죄송합니다. Mbabarire. 네가 죄송할 게 뭐 있니? Nta mpamvu yatuma usaba imbabazi. 예. 이어질 수 없는 인연이어서 보기 안타깝. Icyambabaje ni uko nzi ko mwembi bidashoboka ko mwabana, kandi nawe urabizi. 마음 쓰지 마세요, 사모님. Ah, ibyo bibyiguhangayikisha cyane, njye meze neza, nta kibazo. 다 잊었는걸요. Ndetse nanabyibagiwe byose, naramwiyibagije, nta kibazo. 아직 식사 안 하셨죠? Ese ubundi wariye? Reka nguhe ibiryo. 그래. 오랜만에 두리미니 Sawa, hari hashize n'iminsi narya ibintu watetse. 잠깐만 기다리세요. Utegereje akanya gato. Umukobwa yihagararaho gusa, yabimenya, abantu bamaze kumuvumbura ko akunda Choi Kang Ju. Cecuru bikamushimisha, aravuga ati nimba utangiye gukunda Choi Kang Ju, uzajya umwishyira, umuzimu uzaguhitana, noneho nta n'uruhare mbigizemo. Hano ari guserebura mukecuru yaje hano kirano katururi. Manuka hano katururi aje guteka, gira gutya yikubita hasi, agwa igihumure, agwa hasi katururi. Ese mugendekeye biti? Amaze iminsi afite stress, afite umunaniro, akazi kenshi, ukagerekaho kuba chéri yamwanze. 출마. Yikubise hasi. 과로가 겹쳐서 일시적인 쇼크가 온 듯 Ah, uyu mukobwa amaze iminsi akora cyane ataruhuka. 취하셔야 할 것 같아요. Kwa muganga icyo tumusaba ni ukuba amaze iminsi aruhuka. Aturore. Mbega rimwe bita ngo ni surmenage, surmenage. Junior kubera icyongereza gike aravuga ngo murabizi surmenage uburyo ayita, ariko yasoma giti. 네, 어머니. Yego, hari uwahamagaye Choi Kang Ju. Choi Kang Ju baramuhamagaye kanya. Kobwa ari mu bitaro kubera umunaniro, ukora amasaha menshi, kongeraho stress. 그러네. 잠시만요. Abategereje akanya ntibakire Durimu we. None ntabwo bazi ko Durimu ari mu bitaro kubera umukino waje. 아, 예. Ah, nimwe ba nyiri resitora yigo. 개업 전단지 보고 일부러 어려운 Nabonye rwose agapapuro kamaze ibyo mukora, flyer yanyu. 주인은 온데 mfata urugendo rurenze hano. 대기 홀로 앉아서 맹물만 홀짝이고 있었습니다. Ariko nasanze nta muntu n'umwe uri hano n'uri kunywa amazi nawe nabonye. 아이고야, 두리미는 어디 갔노? Ese Durimu yagiye he? 이 집의 기운이 뭔가 예사롭지가 않네. Ariko hano hantu ndi kumva imbaraga zidasanzwe. Wumva umugabo, uyu mugabo akora n'imizimu. Hano hantu ndi kumva imbaraga zidasanzwe, wumva amagambo. 장수하고 전 Atangira gupfumura, araragura, gatangiye kumva imbaraga zidasanzwe. Katurore arapfumura ino resitora ngo yumvishe imbaraga zidasanzwe. Katurore. 양택이 삼여결 Hano hantu hari imyuka iri kuhagendaho, hari imyuka ibagendaho. 다 좋은데 Hano hari ibintu byose byari bimeze sawa, ariko 주인장이 횡액을 당할 수가 있어. menya nyiri iyi resitora ari mu bibazo, arifite inyatsi. Afite umudayimoni w'inyatsi bita tura wansi. 어딨어요? Nyogokuru, uwe mudayimoni urabizi, ntacyo ubuntu kibaho. 목이라도 죽이게 술 한 동이 하고 Ariko mumaye icyo kunywa cy'ubuntu, 말씀을 다 해드리지요. Nababwira umudayimoni w'inyatsi mufite uburyo ameze. Ah, ntugire ikibazo, reka nguhe icyo kunywa, ariko mbwire buretse. 이왕이면 이 집에서 제일 비싼 요리로다가. Ndagira ngo mumpe icyo kurya cya mbere mugira hano ugenza, aba ari icyo ndya kandi mukimere ubuntu. 서이. Wewe utegereje ndakiguha, ariko umbwire uwo mudayimoni w'inyatsi bita tura wansi dufite. N'umugabo akorana n'imizimu n'imyuka mibi tatururi. Iyo ageze hano arabyumva ko nyiri iyi resitora ashobora kuba afite inyatsi. Ku kanya hari ibyamenetse katururi. Koraho hano, umugabo akorana n'imyuka mibi. Shyira umugabo munyu ehe korera iki? 멀쩡하게 생겨가가 어디 할 짓이 없어. Erega yagize nkaho nta kibazo, uje kutubeshya. Anamutera amazi, kubita n'umunyu. 늙은이라고 우습게 보이드나? 어? Cyeka waza hano ukuntu ngo ni ukubera nshaje, umbwira ngo hano dufite abadayimoni kugira ngo urye iby'ubuntu. Wa muginga we, amukubita umunyu. Umukecuru yanze kwemera ibyo uno mugabo amubwira. 할머니가 잘 몰라서 그러시는데요. Uravuga iki ngo ndakubeshya? Ngende big deal, ndambaye cyane. 10년 동안 Njyewe nsomera abantu ibizaba bamaze imyaka myinshi. 아이고 이게 쎄가 만만. Mwabaswa bimwe batubuza, mwirirwa mubeshya abantu. Umukecuru yanga kwemera ko ibyo uno mugabo amubwira ari ukuri. Wamutubuza, urashaka kurya iby'umuntu wigize umuntu ureba ibyo bizaba ku bantu. Umukecuru yanze kwemera ibyo uno mugabo amubwira. Gusa uno mugabo aramubwira ati nyiri iyi resitora ashobora kuba afite umudayimoni w'inyatsi bita tura wansi. Uyu yanze kubyemera ginga mukecuru gusa. 사국이네 정말. Ndasebye ntanto. 저 집에서 나온 Ati imbaraga ziri muri iriya resitora ntizisanzwe, hari ahantu hari imyuka mibi, kandi uriya mukecuru ntabwo ari biturukaho rero ukuntu ari bibi cyane. 혼자서 한번 나와봐라. 에이. Kinga gusa ndamuhaye, nizere ko atazagaruka. Tubuzi b'i Kigali twarabamenye. Mukecuru nibwo kiva mu cyaro. 큰일 났어요. 두림이가 병원에 있. Amakuru mabi nyogokuru, naduri mugari mu bitaro. Amakuru umukecuru amugezeho iki? Naduri ari mu bitaro. Uyu aryamye mu bitaro nta kindi arwaye, ni umunaniro na siteresi. Narabwiye ubundi ntabwo tugisobanura filime gusa, kuko filime zacu usigaye ujya no muri farumasi ukazisangamo, zivura siteresi. Kangju. Kumbe Kangju yaje kumurwaza. Kangju ntago amwanga. 씨예요? Ese koko niwe Kangju? Kobwa kandi usanga Kangju amuri imbere. Kangju ntabwo yanga uno mukobwa. Koko uri Kangju? 괜찮아? Meze neza. Kangju nubwo abwira uno mukobwa ngo ntibashyingiranwa, ntabwo amwanga. Iyo yumvishe umukobwa ararwaye niwe uza mbere y'abandi bose. Wamenye gute ko ndi hano? 어머니께서. Mama we yambwiye. Mama we yambwiye. Umukobwa arishima. 왔으니까 됐어. Ati nishimiye ko umeze neza. Umusore impamvu adatemera gushyingirwa n'uyu mukobwa nta yindi. Ati kandi urabeho, nuko azi ko bashyingiranywe umuzimu wamwica. 보고 싶었어요. Nari ngukumbuye, nari ngukumbuye. Naduri masigaye yerura noneho. 아주 많이. Ndetse cyane, ndetse cyane, ntago agihishira, arabivuga akanarira ikiba kibe. Nagerageje kugusiba mu bitekerezo byanjye, 지워지지가 않아. ariko byarananiye, sinabishobora, sinabishobora. 널 보려 해도 보이지 turori. 처음이었어. 너 때문에 웃고 화내고 Bwa mbere nibwo natangiye guseka kubera wowe. 하고. Ndarwana nkumva n'uburibwe, tugasirira, tugatongana. Niwe wabikoze. Nibwo bwa mbere biriya bintu byari bimbayeho, kubona umuntu turwana, tugatukana, tugasererezanya. 생각했어. Mbere sinajyaga ntekereza ko mfite umutima. 아무한테도 주지 않으려고 했는데 Nagerageje nuko nshoboye ngo hatazagira umuntu unyinjira mu mutima, 내가 태어나서 처음 ariko niwe muntu wa mbere nabashije guha karibu umutima wanjye. Yamubwije ukuri atari ku muvumo uri ku muryango wanjye. 네가 믿을 수 있을까? Sinzi icyo nakora kugira ngo wizere ko koko umuryango wanjye ufite umuvumo. 사실이라는 걸 Ndetse sinzi n'uburyo nakumvisha cyangwa mbikwemeze ko atari inkuru mpimbano cyangwa ibihuha, ko umuryango wacu koko ufite umuvumo, ufite umuzimu. 두려워서 도망갈 수만 있다면 Ese mbaje kubikwemeza wanyanga, wava ku bintu ukareka gukomeza kunyizirikaho hagize ikikubaho? 난 내 선택을 저주하면서 Nazahora nicuza guhitamo nagize, 죄인처럼 살아가겠지. ndetse nkamara ubuzima bwanjye bwose niyanga. Mbega baravuga ati dushyingiranywe uriya muzimu ukakwica, nazamara ubuzima bwanjye bwose niyanga.